Imigani igice cya mbere pere ku murongo wa mbere haragira hati imigani ya Salomo mwene Dawidi umwami w'Abisirayeli niyo ikumenyesha ubwenge n'ibibwirizwa niyo ikumenyesha ubwenge n'ibibwirizwa niyo gusobanura amagambo y'ubuhanga niyo ihesha ubwenge bw'imigenzereze no gukiranuka no gutunganya no kutabera niyo ihumuswa kujijuka n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga kugira ngo umunyabwenge atege amatwi yunguke ubwenge kandi umuhanga agere ku migambi itunganye amenye gusobanura imigani n'amarenga kandi n'amagambo y'ibisakuzo y'abanyabwenge. Urumva rero umuntu ashobora gusamira hejuru icyanditswe n'umunyabwenge umwe kivuga uburyo twabaye Imana basi wakabigenderaho sasa akagenda akangata agaragaza uburyo yabaye Imana. Nyamara ibi bintu ntacyo byubaka mu buryo bw'umwuka. Ni ukuri ntabwo bishobora gufasha umunyabyaha kwihana ibyaha, ntabwo byafasha umunyabyaha kwizera, ibyo ntacyo bimaze. Nyamara uramutse ubwiye umuntu ukuntu Imana yihinduye umuntu, uyu muntu yikubita hasi akarambarana akavuga ati Imana wanciye iki Imana? Ya ndirimbo, hari indirimbo zimwe wanciye iki Yesu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kubera iki? Ugaragaje igitangaza. Iyi Mana yaremye ijuru n'isi kugukunda kugeza ubwo yemera kwambara umubiri ikishushanya nawe igasa nawe kugira ngo ibone uburyo ugucungura. Nawe kwikurega agatuza gusa ngo mwabaye Imana, ngo ndi Imana, ngo niko kwizera, ngo niko kwizera ko mu rwego rwo hejuru, ngo kuko sinzi uwo numvise kabisa avuga ngo yabone uburyo ngo akosore Petero, kuko Petero ngo kwizera ko kwari kukiri hasi. Uko kuraruta kwa Petero. N'aba Paulo bose hari igihe bavuganye n'abakiri mu kwizera buke. Rero ntaho twagera dukurikije iyo myumvire, dukurikije ubwo bwibone bw'abantu bwo mu minsi y'imperuka, ntaho twagera mu bijyanye no kumenya Imana. Ariko nidutega amatwi tukaza tukumva ijambo ry'Imana, ndababwiza ukuri tuzunguka ubwenge kandi tuzaba tubaye abantu Imana nayo ibasha kwishimira, noneho ikadukoresha iby'ubutwari cyangwa se ibibasha warangije kwikubita agatuza. Mefibosheti yarangije kugenda yiyamamaza muri quartier aho anyuze hose. Ngo buriya ngo Dawidi ni mugenzi wanjye. Dawidi ni mugenzi wanjye. Muzabazi rwose ntidusangira ku meza. Ntabwo nawe mbese yari afite umubiri wa mugani. Ariko ni ukuri biteye ubwoba. Kwizera ko muri iyi minsi y'imperuka guteye ubwoba. Ni ubwibone gusa bwuzuyemo n'irari ry'iby'isi. Nibyo bintu byuzuyemo, kandi mu izina ryo kwizera, mu izina ry'Imana. Abantu barashaka kuba ibyamamare, mu izina rya Yesu. Basi yaba bose yabitaga Imana, tumwese mumenye ko muri Imana cyangwa abacunguzi, akareka kwivuga ubwe ngo abandi bamurebe. Ariko ni hahandi nabwo nyine nose ubwo bibamarira ikizi. Mbabwiye mwese hano ngo muri Imana ngo bagende bahindure sosiyete, bayihindure iyo wese ababikiwe bituma uba igisubizo muri quartier ahantu hose abavuze. Ahubwo ubaye igisitaza, mbese wagenda muri quartier wagira ngo ndi Imana, ngo muzi ko ndi Imana muri quartier, mbese wabubunguye iki? Imana ikennye si
Imana bagukubita urushyi ukikanga nawe wasohoye ingumi noneho umwana w'ingendo ahangaha izo nyigisho ziratangwa kugira ngo umuntu agire imbaraga mu byo akora ahindure ibintu. abihindure gute? Bahinduye iki? abo bigize Imana bahinduye iki? ariko waba ufite imbaraga zo guhindura ukirirwa uvuga wabihinduye se abantu bakakuvuga? Ariko biranashoboka n'umwanzi gusa ni wa mwuka wo mu minsi y'imperuka abantu bazabikakaza. ejo hari ubwo nari natashye mbere y'uko buba nyirabwo n'inshuti yanjye arambwira ati rero ati telefone batubwira ko hari abazi benshi ngo kuko ngo burimo ikibazo abivuga mbere ejo saa tatu imvura iratangirira imvura iragwa imvura yanga guhita turangije nijoro bamaze gutwikurura arambwira ati babibonye wabonye ibibazo byari mu bukwe imvura iretse kubumenyesha ibaye. rero aho mu gitondo tujya kwitegura n'umudamu ngo tuze sinzi ukuntu nabivuga mpuzamahanga ati imvura yaguye rero n'uwo wawe yahise abona igihamya cy'uwamubwiye hoya bambwiye ko ubwo baburoze none babona ibintu birahindutse amashiti amahema twari twugamyemo bari bubatse yose aragwa ibintu biradogera icyo bakoze cy'ubukwe bikirapfa ahita avuga ati ibimenyetso. aho rero nahisemo buri imbaraga zikomeye z'umwanzi. uriya muntu kugira ngo umubwire ko uriya yasenze ibyo yavuze n'ibihukuri ibintu bikomeye kuko aravuga ati ibyo bambwiye ni ukuri n'amayemeye nabuze icyo namubwira sinanamwikiriza sinanamuhakana kuko yahita akubonye akubwira ati none sinabibonye sinabivuze mbere uko bizaba. none imvura ko ari mu gihe cy'imvura mu kwezi kwa cumi imvura ibiri igwa niba imvura yaguye baguhanure ko imvura yaguye. imvura niba yaguye umuntu yavugishije ukuri. noneho rero kugira ngo abantu bahakane Imana bahera mu kwigira. ntabwo ushobora guhakana Imana utigize. ujya mwumva bose wa mugabo umugabo iyo avuga ntugire ngo ni ugushaka kubwira abantu ko abantu bayoboje abandi aragira ngo arebe ko nawe leta yamunagiramo ikamujugunya ahantu ariko iherezo rye rizarangira agiye nyine aho abandi bose buriya azagira aho agomba igikuta ibyo yibwiraga asanga atari byo. nicyo Imana ivuga rero ngo wicishe bugufi use nk'utazi kugira ngo noneho ibone aho ihera ikumenyesha kuko uzi ntacyo yakumenyesha. ugomba kuba ntacyo uzi noneho ikaguha kumenya icyo ugomba kumenya. ariko hari icyo ushaka kugaragaza ko hari icyo uzi irakureka nyine. noneho rero umuntu ariho arihangira kugira ngo nawe amenyekane. noneho kwa kwihangira kugira ngo umenyekane amaherezo uyarangiza ugonze igikuta. iminsi ingahe? iminsi ingahe mu bantu haguruka nawe utubwire. dusome hano muri Matayo igice cya 13 turasoma n'Abefeso 5:13 dusomera Efeso 5:13 nayo ngiye gusoma Matayo 5:13 aravuga ngo muri umucyo w'isi mbese muri umunyu w'isi
mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Muri umucyo w'isi. Umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaza So wo mu ijuru. Hari n'undi nadusomera hariya navuze 13. Abefeso 5:13 haragira hati ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo nabyo ubwabyo bihinduka umucyo, kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo. Ayo magambo kugira ngo tuganireho, ariko nyine inyigisho ziri hanze ahazo zirarenze. Kuba rero nanjye nibona gutya, nibona ntarayobeye muri izi nyigisho, nabwo ni ubuntu bw'Imana, kubera ko nahuye n'inyigisho nyinshi. Uruvu wa mbere twahuye wavugaga ati ndi Imana, kumuva inyuma ntugire ngo byari byoroshye. Kumuva inyuma ntabwo byari byoroshye, kuko nari namenye Kristo, cyokora byaranyoroheye. Kuko iyo wamenye Kristo atari ibintu wishatsemo, ntabwo wakurikira umuntu mu binyoma bye. N'aha tuhari kubera ko duhuzwa n'ukuri. Uramutse uzanye ibinyoma, ntabwo nanjye nagaruka ngo twongere kuganira, ntibishoboka. Tuganire ziki kandi ufite ibinyoma, njye mfite ukuri, ntibyahura. Ariko iyo duhuye, niyo kabone nubwo naba wenda afite ikintu muri nge ntafiteho ubusobanuro bwuzuye, nkaba wenda ntagisobanukiwe neza, iyo ari ikibazo cyo kutamenya, mwene data yamusoye ndumva. Ariko iyo ari ikibazo kindi mfite, uramutse umusoye ntabwo nakumva, ahubwo ngumana bya bindi byanjye nyine mumva ko ari ukuri. Mu by'ukuri rero uwo muntu twabanye igihe kinini, kandi rwose yabashije kumenyesha neza ukuri kw'Imana. Nari nahishura ariko ndamusanga, ndamusobanuza ijambo ryose, nkumusobanuza akasobanurira. Ariko nyuma yaho mera nka wa mukristo akurikira umuntu ashiduka mu mugongo we handitseho ngo mwirinde abariganya. Umukristo nta gatabo k'umugenzi nyine yakurikiye umuntu ngo mu nzira, ngo agira ngo ni umuntu muzima ufite umucyo, ngo bageze imbere ngo abona mu mugongo ngo handitseho ngo mwirinde abariganya. Ngo nibwo ahise amumva inyuma. Agatabo k'umugenzi karimo utuntu tw'imigani n'amarenga utamenya. Mu by'ukuri kugira ngo uzapfe kumenya umuntu ni ubundi buntu bw'Imana buba bukuri mu mutima. Wowe turabanye tubana igihe, akajya nadutegeka kwiyiriza ubusa, tugasenga n'amasengesho rwose y'iminsi 3 n'iki. Urumva nibwo nari nk'ibintu by'Imana byo gusenga, nanjye nari nk'ibitongorero kumva kuko abanyabuntu bw'Imana bagomba kwiyiriza ubusa, bagahatiriza, bagasaba nyine umwuka wera, kuko ibyo nabyo yabwiraga abantu ati mujye musaba umwuka wera. Natangaye rero ubwo nabaga namusuye, yarasengaga cyane akamara nk'isaha n'igice, noneho akavuga no mu ndimi nshyashya. Yagaruka agasanga ndi kwa kundi nari nibereye nditurije, ariko ngo Jose ngo kuki utajya uvuga mu ndimi nshya? Icyo kintu kirambabaje. Indimi nshya ko n'iby'idini twize ko twizigishijwe ko izo ndimi nshya zizanwa n'umwuka, izo ndimi nshya ndazivuga ndabyihatamo. Mwene Data François niyo wigeze kuvuga ati wigeze kuntoza rwose kuzivuga, ntibigeze abirananira. Abantu bose baba bararuhiye ahantu hatandukanye. Urumva mvuye mu idini mvuga ngo ndaruhutse, ngeze ku wundi muntu nawe agiye kundushya sasa, ati jya uvuga mu ndimi nshya. Ibaza ahantu nzahera bikashoboye. Noneho turakomeza tujyana rero mu cyumba, tukomeza nyine kubana, turasenga. Noneho agera n'ubwo asiga amavuta, agera ubwo abwira abantu ati mujye muzana amafaranga nyarambikeho ibiganza, masabire umugisha, mugende mukore, muhahe, muhunge neza. Nasoma ibyanditswe ugasanga ubwo ni ubumara arimo ashyiramo ibyanditswe rwose.
mu by'ukuri kwiyumanganya byarananiye, nagiye ntasezeye kuko kumuhugura se wamuhugura akemera. Ubu nawe rega ubu yabaye impumyi, ubu nawe yashinzwe urwo rusengero hirya aha ngaha i Nyamirambo. Ariko intumwa ubundi buriya Pawulo yise intumwa koko. Pawulo ikintu cyari kimurimo nicyo cyatumye ahinduka intumwa. Ntabwo byavuye inyuma bijya imbere, ahubwo byavuye imbere bijya inyuma. ubutumwa nibwo bwamugezeho Ni cyane. abandi nta butumwa. Reka rero se iyo uvuze ngo uri intumwa ntabwo uba uriyo, ni ikinyoma, kuko ntabwo Kristo icyo kintu kwanza no kugira ngo uzajye gutobora ngo uri intumwa ubwabyo sinzi ahantu byabe. Uwo mwuka ubikuvugishije ni uwuhe ubundi? Ni uwuhe ubundi uwo mwuka ubikuvugishije? Umwuka ukubwiye ngo njye ni intumwa, uwo bita ntuza ntambara. Umva pasiteri yaravuze ati mujye mwumva ntambara ibintu aba arimo avuga. Ntambara mu by'ukuri ni ukuvuga ati njye ndi intumwa, mujye muzana aho udutambaro mugende murambike ku nka zanyu zikamwe. Urumva? Nuko ntabwo njya menya kubatandukanya. Ni uwo nguwo. Nawe umvaze umbwire kabisa ibyo bintu kweli. havuyeho ndi Imana, noneho hakurikiyeho ndi. Iyo niyo sija ya kabiri. Uranyumvira kweli? Kandi reka mbabwire, ibi bintu ntitwigeze tubibona ni intumwa n'imwe, keretse ibihangano birimo bigenda byaduka ahanze. Nta ntumwa n'imwe yigeze ihangara ibyo bintu. Ariko igitangaje ni ukubona intumwa ziri hanze aha zirimo zihangara kwatura ibintu biremereye. Ntabwo njye ndi intumwa, ngo ndi apotere, ngo ndi uyu n'uyu, ngo ibyo ni ibinyoma rwose. uzi no gutumiza abantu bazi bagusengera ubutumwa ku bintu. Ntumva se kandi ubundi ayo mavuta ntibisaba ko bayakurambika cyangwa ngo bayagusukeho. Reka da, amavuta Yohana yaranditse aravuga ngo uko gusigwa mwasizwe nawe niko kubigisha. Nicyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha. Uko gusigwa ni ugusigwa nyine, ni umuntu ugusiga ngo tuzanye ngo ihembe, ngo barasutse baracuncumuye, ngo ubaye intumwa, inkoni bakazana bagatereka iruhande rwawe, ubaye wabahamagaye wowe. wowe wabahamagaye ni byose. Elisa niwe wahamagaye. Urabitegura si ibyo se? Ibi bintu mu by'ukuri aba bantu rero birimo n'ibiryo. Niyo mpamvu umuntu avuga ati ebana birimo ibiryo, kubera ko nubwo mbivuga gutya ntiwumve ngo ndabivuga gutya, ariko birimo ibiryo. Ariko uguzi kugira ngo ube hariya uri nk'Imana, hagarara hariya bari bagutwaza ishakoshi, ubwo urinjira nako baguhera hariya ku irembo, ishakoshi bakaba barabatuye, bakaba barayikwambuye vuba na bwangu, bakakujyana nk'umwami nawe umeze utya. Mbese burya ntabwo bihera hariya. Iyo hari umusore inshuti yawe ngaho yankanguriye ko tujyana akanyari, ni ukuvuga ngo hari umugabo wamubwiye kwaza akazajya mu bihumbi ijana, noneho akamutwaza buri kimwe cyose. Urumva ni marete n'ibindi, ubwo akabisikura guhera iwe kugera ahari buvugire ubutumwa, basoza nimugoroba bagataha. Ibyo niyo makuru. Ni ukuvuga ngo bo bishakira muri bya byubahiro byabo, barashaka ababari. Yego hari abafite abo, ariko hari n'abandi bahinguka ku rusengero bakabatwara nk'abami, bakabageza ku ruhimbi hari. Erega baba babikwiriye. Umwana ajya gukora ikizamini akamurambikaho ibiganza, ugiye ikizamini akamurambikaho ikiganza, ugiye gutsindira perime ikiganza. Ibintu byose ni Imana kabisa. Ubuzima bwabo bwose barareburiye ni Imana, kugira ngo ukuri rwose ni Imana. Bagomba gukandagiza ibintu hasi. Nawe se arakenera umukemurira ikibazo, ati kanjye ka pasiteri rero ko yagikemura, gusa ubu atari Imana ya arabikwiriye. ariko gatoya
hari ikibazo ubundi impamvu abantu bakora ibintu impamvu bigeze kumenya Imana kandi muri bigeze kumenya Imana kandi impamvu bakora ibi bintu nuko muri kamere muntu ishaka inezezwa no kugira icyeza iyo habonetse uri hejuru agomba gukeza niko kamere yacu iteye iyo abonetse rero akagaragaza ko afite ububasha n'ubushobozi ni ngombwa kugira ngo abukeza aboneke sibyo kuvuga rero ngo ndi Imana biroroshye imbere y'abantu kuko n'ubundi abantu muzi ko tuba mu buzima butari nabo ku rwego rwo hasi rero kuvuga ati ndi Imana kandi bazi yuko Imana ishobora byose hama batabona amukeza rero kugira ngo bagende bageze nibo burya bamuha icyubahiro abo ngabo baza bamwesikotinze abo bari kugenda bamuha bugufiya anashaka kugira ngo baboneke nicyo kiranga nyine bwa Imana burya batabonetse Imana bwe bwatagacira ariko icyo cyubahiro umuntu Imana yarakimuhaye ndetse yuko ntabwo yamenye gusa yuko yakivuga nicyo kibazo cyabaye ariko ubundi icyo cyubahiro icyo turagisangiye icyo ngicyo uvuga yari yarakiduhaye ariko ikibazo dufite ni uko tutigeze tumenya ko ariho igihe twagitaye icyo ngicyo kukibwira abantu en general ngo turagisangiye ntabwo icyubahiro kiranga ubumana ari icyo gusangira sinzi nicyo kintu ntabwo ari icyubahiro kiranga ubumana navuze ngo Imana ire mu muntu impamvu yamuvukishije ibintu byose ni icyo cyubahiro ariko umuntu ikibazo yagize ni uko atigeze amenya ko icyo cyubahiro nta nubwo yagikuweho niwe wakikuye tukajya tunanarenganya n'Imana ngo n'Imana wakimukuyeho niwe wakikuye ariko nyine icyubahiro cya muntu icyo ngicyo uvuga ni icyubahiro Imana yahaye umuntu wese sibyo ariko iki ngiki bo bashaka iki bashaka cy'ubumana ni ukuvuga ngo we arashaka icyubahiro kiri hejuru ya byose ni icy'Imana nyine ntabwo ari ikintumwa arashaka nimo gusimbura Imana kuko no kugira ngo ahagarare icyo Imana yakabaye cyangwa yagakoze yumva ko yagikora abo Imana itari we ahari atari none iki kintu bashaka kugaragara hano hari akabido zitereka nkabere nyuma no pasiteri babwiye izo mana zo muri umbwire ngo wambubwira ngo gute urangira we bamukurikira n'amasaru dore umuzi n'uyu ntabwo akirimo gakeya uyu namuzi ntacyo nababwira ni ibintu biri ku isi hose uyu nguyu we ni ukuvuga ngo ni umuprofeti ukomeye muri Kongo baramupfukamira ni ukuvuga ngo asigaye ameze nka perezida amanuka mu ndege bamaze kwipanga leta yose abasirikare bose ni profeti ukomeye cyane ararizwe uvuga ngo baramupfukamira gupfukama ntabwo gafite buri ko kari kubyerekana yaba yabinyohereje akambwira ngo nema y'ikukugwa murakomeje uvuga ngo nibyo by'iki gihe abantu bari gushakira iki Imana bayitirira bijyanye n'iby'isi n'ibirari byayo ari iby'amadini yose abwiriza abantu bakajya kurara mu misozi bari gushaka iki za viza kubaka amazu gutera imbere kuva ku bushomeri ariko se ibyo hari aho bihuriye n'ukuri ibyo abantu bose ibyo biri hano hanze cyangwa se niyo myizerere y'amadini y'iki ntabwo ari muri Kongo gusa na hano ni Bugande n'ahandi hose ku isi abantu bose
ubutumwa bwiza barabukereshe wabugana uvuga ngo ntabwo babwiriza ubutumwa bwiza, babwiriza undi Kristo wo kubafasha kugera ku iterambere. Ariko ikindi umuntu akibaza, ese koko abantu badatekereza ko hari abantu bateye imbere banakomeye muri iyi si kandi batanyizera Yesu Kristo, batizera Yesu? Ibyo bintu muzagenda mubikoraho n'ikiganiro, kuko hari abantu benshi bakize, ibihugu bikize by'Abarabu bikomeye cyane, bafite amafaranga menshi kandi batizera Yesu. Ariko abantu baza kwa Yesu muri iki gihe batagamije, batababwirije ubutumwa bwiza, ahubwo Yesu bababwiriza no kubafasha gukemura ibibazo. Urumva rero umuntu uko icyo kiganiro mwageze kugikora muri Timoteyo igice cya kane, uvuga ngo nta kindi abantu bishakira n'indonke no gukemura ibibazo by'umubiri, uwo niwe Yesu bakeneye. Impamvu rero uyu nawe afite sikise cyangwa se ari icyamamare nuko nyine agira gute, nka bya bindi Venuste atubwiye, icyo avuze kigahurira. Ubwo amadayimoni nyine afite ibintu byinshi akora cyitwa ibitangaza. Muri ibyo bintu bikurura abantu, bakabona ukuntu abantu bari kugira gute, niba ari amadayimoni ari kwigaragaza, akagaragaza ngo urumva muri Kongo habamo n'ibintu byinshi cyane. Ntajya mbona hano ukabona umugabo yameze amabere ngo amadayimoni akamusengera mu ruhame kuri babibona, buri wese akajyayo akumva ko nawe arabona igitangaza. Niho navuga ngo imyizerere y'iki gihe yishingiye ikiri indwara, kubona ibitangaza. Yesu abacira mu bukire. Udafite akazi arajya mu masengesho asengera ko Imana yamuha akazi. Mwumva icyo kintu? Nicyo urebye mu by'ukuri nibyo abantu bashakira Imana. Utakaje akazi araza gusenga, bagasenga uti nagira Imana bigahurira nakababonye akazi, azahita agira nabwo butumwa azavuga bw'akazi. azaza avuga ngo abwiriza abantu, abwire ngo Yesu narasenze ampa akazi. Ni ukuvuga ngo Yesu narasenze amvana mu bukode mbona inzu. Ese ubwo nibwo butumwa bwiza? None ba bantu b'abatunzi bafite amazu ntabwo bakeneye Yesu, kuko ibyo muri kubwiriza abantu barabifite. Umva rero ko ubu niwo Yesu se babwiriza, ni Yesu wundi w'ibihangano. Kandi uzasanga ariyo myizerere y'iki gihe. Urebye neza twese amadini twabayemo n'ibyo twiberagamo, tutarayishurira ubutumwa bwiza, n'ibyo twiberagamo kugira ngo Imana idufashe gutera imbere, Imana igufashe uzabone visa, Imana igufashe niba uri mu bukode uzabona inzu. Ibyo bintu twasengaga, ibyo twasabaga. Ese ibyo bintu koko nari ukuri? Kandi nibyo amadini, niyo myizere y'amadini. Urebye ugashishoza ugasanga ko ni imyizerere y'umwanzi. Borojile yaraje ageze i Goma, atangira kwigisha, afite niyo mpano yo kuvuga ngo ya profete, ni profete, arahanura. Abantu bose bagize gute, baramuyoboka cyane. Kandi noneho na shitani nawe ariyaranje nyine bigahurira. Nk'ibi bigisha ibya cumi, kubigisha icya cumi bagaragaza neza ko cya cumi n'ugitanga kizaba isoko yo kuvana mu bukene ukabona imigisha, ariyo bita imigisha y'ubutunzi. Urebye neza n'ibyo shingiro ry'icya cumi n'amaturo tuvuge gutyo. Ariko se wa mugani icya cumi mu itorero rya Yesu Kristo kiremwe cyangwa se kiracyakora? Tuzanye icyo cya cumi byasaba ko twafata sisiteme yose y'amategeko n'ubuhererekane tukongera tukabyima. Ni gute bafata ku kantu kamwe akaba ariko bimura? Kubera iki? Barishakira inyungu
ntabwo ari ubutumwa bwiza babwiriza, kandi icyo cya cumi bakagisiga izina rya Yesu. Nyumva neza? Ni ukuvuga ngo ni imana y'amafaranga, ni imana y'iyi si, kandi ubwami bwa Kristo ntaho buhuriye n'ubwami bw'isi. Ni ukuvuga ngo Yesu cyamuzanye mu isi arimo ubutumwa bwiza ni ugukiza iki? Abantu ibyaha byabo. Ni ukuvuga ngo ari umukire ari umukene bose bakeneye gukira ibyaha. Naho ibyo bibwiriza cyangwa ibyo bihangano byo kuvana uwo Yesu wo kuvana abantu mu bukene abashyira mu bukire, abavana mu gushomera abaha akazi, ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubwo rero Jire yabaye icyamamare, ubwarinzwe n'abasirikare ba perezida, nibo bamurinda, ubwo abajenero bose basengera iwe, leta nyine urumva bya bintu tuvuga ngo hari icyo baba bagamije ubundi. Ufite nyine aremewe n'umupfumu wa leta uvuga ngo abajenero bose, abasirikare bose muri Kongo n'abantu bayoboka vuba, ubu baraza bakamuha amasertifika. Wenda niba mubishaka mukana uburenganzira iyo video nzazishyire ku rubuga namwe mwirebere kuko zirahari, murebe ibintu aho bigeze biteye agahinda. Kandi njye niyo naragenda mubwira ngo ariko ibi bintu ukora bayobya abantu no muri famiye yitwa rureranye twarabyirukanye, n'ubundi amwandikira akongera akamiriza amavidewo akabwira ngo Imana urumva nyine iyo myizere y'amadini ntatandukanye n'amadini. None se ugira ngo hano mu Rwanda afite abayoboke benshi, hano mu Rwanda benshi cyane cyane Gisenyi yose benshi baba buri munsi bajya gusenga hariya, afite abayoboke benshi na hano i Kigali arabafite. Aramanuka nka perezida. Iyo video ndaza kubishyira ku rubuga ni ubinyare murebe ukuntu ari icyamamare, ariko ntatandukaniye n'abandi bari hano hanze hose. Imyizere ibyo abwiriza cyangwa se yigisha mu kuvana nyine abantu mu bukene bajyana mu bukire, nibyo binabwiriza, nta gitandukanye kirimo. Natangaye rwose imigabo y'Imana n'ingenishinza inigisha muri mbemo akiza gashize sinzotirimuka hera cyane mpagaze mu by'ukuri hari ibintu, ariko hari na bene data tuzi ko ari bo yara niyo yagenda akamara n'umwaka cyangwa n'ibindi, nta bwoba bwabo tumva tujuru turi kumwe nabo. Ni nayo mpamvu hari n'abandi bagiye baza nyine ni cya kintu, ari ikintu abantu aza kumva iki ngiki agatekereza ejo ubwo bukwe, agatekereza n'ikindi kintu, agatekereza niyapfa ewa ubundi nimva hoya bazareke kuzaje kwishimira. Sinzabanukira aho turaduturanye, bazagera aho bibwiriza bagire gute neza, bashake zirekeye banjyane. Ntabwo icyo ngicyo aricyo cyatuma ntagira gute ntajya guterana, ngo niho nza guterana mu idini, ngo niho uzabona abantu bantabara nagize ibyaha. Cyabaye igikangisho ebana ngo nukora ubukwe ushake ntibashake bazabe babiri, ubukwe ntibuzatazi burataha. Niyo mpamvu rero umuntu nyine hariya muri Edeni umva bari bico hari ibintu bazavuga bakavuga cyane cyane icyo dushaka kumva nicyo Kristo yatubariye. Ibyo abantu bavuga ni ibyabo birabareba, ni ibyabo. Ibyo abantu bavuga nabo bigira birabareba ni ibyabo, ariko cyane cyane ijwi tuzatwumva, ururimi turatuvuga kandi tukumvikana, kandi tukumva ko rutugeze ku nyota. Nicyo Kristo yatumariye.
haleluya. Imana imaze kurema umuntu imushyize muri Edeni, ebwana wumva ukuntu Imana yari yateguye ikintu cyo kumubeshaho. Yaremye biriya byose bizabeshaho umuntu, irabirema irabirangiza iminsi ngahe. Mwana umunsi wa gatandatu irema umuntu kugira ngo abeshwaho na bya bindi Imana yagize gute yari yamuteguriye bizamubeshaho. Yinjiye mu rwuzu, yagombaga kuruhuka, yagombaga kwinjira mu isabato kandi akanyurwa n'ibyo ngibyo Imana yakoze. Yagombaga kubeshwaho n'umuntu muri totalite. Satani ngo azamuhe nibwo bwa bwenge n'ubwo bugikora burya bwa Satani. Nawe areba Imana atari kubona azamura intebe yagira nawe yagerayo akumva ko aresha n'Imana. Icyo kintu bakomeje kwitindaho, ariko ntimwamenya nyiri ubwo bwenge twawabuzanye. N'uwo wazamuye intebe arayizamura ashaka kumva ko ashaka kumera nk'Imana. Noneho ngwaze iryoherejwe ku isi na kimwe cya kangahe bari bamugaragiye, bumvise bwa butumwa bwiwe. Noneho boherezwa ku isi, bashike ya makuru bari bakuyiriye yatumye batandukanywa n'Imana, baraza nabo barayamubwira ngo bayamubwire yumva nyine nibyo abumwe nawe. Noneho Imana ngo ize kugikora irabirukana ibakura muri kwa kubeshwaho nayo, irabasohora ibakura muri cyo kubeshwaho nayo, irabasohora. Noneho hagati ngaho mugende mwibesheho muze kwirwanaho. Noneho ngo arangize umuntu cya kindi yari yizeye kuko azaba nayo. Noneho yumva muri we harimo icyobo kitarangira. Noneho muri we yumva bwa kwambara yari yambaye, yumva ntacambaye, yambaye ubusa. Noneho atangira kugira gute areba ibicocero byo gushaka kugira gute Imana irangiza umuntu. Nibwo buhanuzi urusi wa mbere ibaga inyamaswa ngo irangize amabika yamenye amaraso kugira ngo igire gute yambike bwa bwangure bw'aba muntu. Noneho ngo boze kuganira, iramubwira ngo muri uyu mugore ewana niho hazava umuntu uzagira gute uzakandagira ya nzoka yabohesha. Ni uzayikandagira umutwe. Uwo nta wundi yavugaga Kristo. Yamurangizaga akavuga ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo undi muntu uzagira gute ewana uzakandagira umutwe w'iyo nzoka. Haleluya. Nicyo kintu iyo twamaze kumva ubwo butumwa rero bwo kubeshwaho, none abantu bagakomeza bakatubwira amateka yarangiye, bakadusubiza iriya bakatubwira amategeko n'ibikiri zararangiye. None ubwo byavugaga yaraje. Ubu niwe duha abantu, niwe tubwira abantu, uwo niwe tubwiriza abantu. Uwo waje wasohoje izo ngizo, ntabwo tukiri mu buhanuzi mu by'ukuri. Uwo bwahanuraga yaraje. None ubuhanuzi bumaze kugira, tumaze kumva iyo nkuru twabihanishije. Ni hariya mu rwandiko rw'Abikorintho kiriya gice cya 6:3-4. Noneho hakavuga ngo mu rupfu rwiwe nimwo twagize gute twabatirijwe. Muzi igihe twabatijwe ntabwo ari ejo bundi hano nimba mwabatirijwe munsi ya pisine, ntabwo ari ejo bundi ariko twabatijwe, ahubwo kiriya cyari ikimenyetso cyo kugaragaza icyo ngicyo twaje guhamiriza abantu kuko twabatirijwe mu rupfu rwe. Haleluya. Igorigota niho twabatirijwe icyo gihe turabatizwa. Noneho ngo tumare kumva ayo makuru tuza muri Yorodani ejo bundi kuza guhamya ikimenyetso gihamiriza abantu kuko twagize gute ewana twabatirijwe mu rupfu rwiwe. Muhasome ku 6:3 n'igice cya 4 Abanyeroma nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe. Kubw'umubatizo yabatijwe. Uwo mubatizo ni uwuhe? Ni urupfu rwe. Niwo mubatizo twabatijwe, uwo mubatizo mu rupfu rwe. 4 kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubu turi mu bugingo bushya. Haleluya.
ubu turi mu bugingo bushya. Ubwo bugingo bushya noneho ntabwo tukibeshejeho. Twavuye muri transition rwose. Twagiye mu kuri ntabwo tukibeshejweho. Uko Kristo yazuwe ngo ariko natwe tubeshwaho nawe. Turi noneho n'ukwemera tukabeshwaho n'uwo nguwo wadupfiriye kandi akanagira gute akanatuzukira. nta by'amazu nta by'indege. Aburahamu we akibona umurwa Imana yubatse kandi kawureba ngo yahisemo kuba hehe aba mu mahema. Wumva abantu ukuntu bazaga bayishurirwa ntabwo yifujije imiturirwa. Maze kubona uwo Kristo amaze kubona uwo Kristo amaze kubona umurwa yubatse kandi akawurema ari we Kristo noneho ngo yihitiramo kwibera mu mahema abaho mu mahema wayabanamo n'abana be kuko yumvaga kubaka ibitabashwa akumva nta kamaro kariho akumva nta mumaro wari ukihari. Haleluya. Niyo mpamvu rero buriya bwenge bwa Satani n'ubura ariko iyo tuyivuga kandi hari habaho amukagire barasengera imbere mu muriro wa Pentecote bazabiruka bakavuga ibyaha akababwira ngo nge ngo kukevuga mu izina rya n'impamvu y'Imana urimo wamamaza Satani ubu urimo utangariza abantu ukababwira ukuntu Satani agira gute akorera muri wowe akavuga icyaha uti ngewe nasambanye n'akanaka twarahanaka none mumbabarire ngo icyaha yagikojeje isoni kuramamaza Satani cyangwa ukojeje isoni aho nugutangaza imirimo ya Satani kuvuga icyo zose ibyo abantu bakora nugutangariza Satani ariko twebwe tuzatangaza iby'isi tuzavuga kunesha kwa Kristo Yesu tuzavuga kunesha twaherewe muri Kristo Yesu tutari ukwacu twagerageje ngubwo ubwenge bwacu akandika muri kiriya gitabo cy'Abikorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 30 akatubwira ngo niba hakuba muri Kristo Yesu waduhindukiye iki ubwenge waduhindukiye iki gukiranuka. Haleluya. Waduhindukiye iki igitambo waduhindukiye iki n'umubago uhumura neza. Haleluya. Iyo duhagaze muri Kristo Yesu ewana duhagarara twenyine Imana itakitureba gukiranirwa kwacu iturebera muri izi tuboneka turorera gukiranirwa kwa Kristo. Haleluya. Noneho tukumva n'ukwibaho we n'ukwivaho n'ukuramara ukamenya ko icyiza cyose kikubamo ewana ntacyo na kimwe Imana yakwemera. Bwana asifiwe sana. Burya umuntu adatanga icyo afite kuvuga biriya byose kwa niho tuvuga bavuga nicyo bafite kandi hari uwakibabwiye nicyo bakiriye nibwo butumwa bumvise kububwira rero ukabubwira abandi batarumva bataragira uko gutwe nukuri nabanje kugira ngo none mwaraderaye neza abandi bakajya ku misozi wa muganga wabonaga rero dilakitakanika babagiye kuza kuzajya muba abagusozi wa muganga muremure cyane wabaga umuyaga mwinshi bakagenda bakawuterera ngasiga bakinjira amahutuma habaga intabara nyinshi bijya igiducu kirimo kiraharaca ko kuba abantu bari ari zahozeho cyahozeho akavuga ngo guverinoma y'ububashigaterana yarangiza guterana bakazana genero bakazana batayo bagashyira ahantu bakatugoda bakatuvuga ngo noneho nimwemere koko tubaresaza koko muri impunzi bakagota abantu bagapana uwiriya n'ibiki bindi ahandi bakara uwo munsi bigeze gufunga abantu 200 abandi tukabacamo bafata abantu 200 barabafunga imyaka 2 irarangiye baracanga completely baracanga izo bintu byahoze barangiza abantu bakavuga ngo tubisengere barangiza bakavuga ngo noneho tunasenga twiriza ubusa kandi ngo ngewe ndarya gatatu
nagira nti mu gitondo nabwira umudamu sindi guteka rwose mu bintu ibyo ngibyo nibashakiye imibiri bazayica igihe babisengeye ntibiba byararangiye kera aho twari dutuye nta n'umwe hasigaye ntihasigaye ibiti by'ibivugo n'amazu yose baratsinze n'ibiki ariko noneho ukumva kandi hari humure ryo kuvuga ngo tuzagira gute tuzahaba hakiya mu hasigaye ibivugo barasha amabombi ingabo za Zimbabwe cyagiye cy'intuzi abantu bose b'abasaza n'abantu bose b'abakecuru batabashaga kugenda barahasigaye ariko kino no kareba yo masengesho abantu basenze bakumva n'iryo humure cyenda none ukarebe uko kwiyiriza ukarebe icyo kindi ntabwira nti izo data yaje gukora ntabwo ari ibigwiriro ntabwo ari umugambi bw'iyisi hari ikindi atubwiye iyazazanywe n'ibiti iseremara iriya seremara ya Yosefu ubu ngubu bwarahitinze iyazakazanywa n'izizi iriya seremara iriya ni seremara ibarizo iriya barizo iri bararyita ngo ni agakiriro ubu ngubu abantu bajya pererinaje baza kureba ibarizo bya Yosefu kuko nicyo kintu cya mbere yagombaga guhindura agataransforma ariko ubwami bwiwe ntabwo bwari ubwami bw'isi reka nebwira zikuzanye abo ngambo bariye nkarangiza aya magambo naso ko barangiza aya magambo naso pasiteri yarabwiye ati wenda uragaruka ntagire kurabona abanza reka mvuge kuri aya magambo noneho hanyuma nsoze ni nk'iminota ingahe ntabwo bibatindije. Iri jambo rya mbere dusomye ryo muri Matayo, Yesu yerekanye ko muri umucyo w'isi, ariko umucyo w'isi ntabwo iyo avuze umucyo w'isi ntabwo aba avuze umuntu, aba avuze we, aba yivuze kuko niwe mucyo nyakuri. Kuko mu muntu nta mucyo wajyaga kubamo atari uwo muntu akimara kwirukanwa asohowe mu ngobyi yari abaye umwijima w'ikidakorwaho, icuraburindi w'ikidakorwaho. Kuba yirukanwe agashyirwa hanze, umwijima ubu uratangiye sasa. Kayini abayishabeye biragiye, abantu batangira guhimba uburyo bwo gusenga, wose ni umwijima. Biragiye, abantu batangira guhimbira imyambaro bambara bariremera. Kwanza watangiye hahandi akimara gucumura atangira kwiyambika, uwo ni umwijima yari yinjije. Mbese atangira guhimba ibintu. Hari ijambo riri mu mubwiriza rivuga ngo Imana yaremye umuntu utunganye, ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Umuntu aragenda ahinduka ikidakorwaho, mbese ahinduka umwijima. Matiyeri zimugize ni umwijima. Imana rero ahangaha ijambo Pawulo avuze ahangaha yari yerekanye ko ngo mu mucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mbwa y'umusozi ntubasha kwihisha. Ubwo arimo ni Yesu urimo wiyerekana aho ngaho, urimo yivuga, kuko ntabwo yajya ngo avuge ngo umucyo ntibibaho, ibyo ntibishoboka. Aha rero Pawulo yerekanye ko ikimurikiwe n'umucyo nacyo ubwacyo gihinduka iki? Umucyo. Icyo gihindutse umucyo rero kigaragara n'ubundi ari umucyo. Ni ukuvuga ngo ntabwo uramutse winjiye mu nzu, iyo umuritse niho ibintu bishobora kugaragara. Ushobora kubona iyi Bibiliya nubwo isa n'umukara, ariko ushobora kuyibona neza ukayibona ukwiriye, kuko imurikiwe n'iki? N'umucyo. Uwo rero umurikiwe n'umucyo, urumva ntabwo kwanza iyi Bibiliya nta ruhare ishobora kubibigizemo kugira ngo imurikirwe n'umucyo. Gusa imurikiwe n'umucyo nayo ubwayihindutse iki? Umucyo. Umucyo rero w'Imana umajije
kuba mu bizera wahindutse umucyo nanone. Ntabwo wajya kumbwira ngo umucyo wamuritse ikintu ngo ntabwo kigaragara. Ntibishoboka. Wowe niba waramurikiwe uragaragara ubonwe. Urumva ibyo bintu? Uragaragara ubonwe. Niba utabonwa rero ibyo ni automatique rwose. Usakuza iki se ko wamurikiwe nawe ubwawe uhindutse iki? Umucyo. Reka babwire bene data, mureke ukuri kw'Imana tukwemere nk'ukuri, bizahinduka ukuri, bimere nk'uyu munyu. Iyo umunyu ugeze mu biryo, ibiryo byose bihinduka iki? Umunyu. Ni ukuvuga ngo rero ukuri kw'Imana twakiriye kuzahinduka ukuri, kugaragare no hanze ari ukuri. Ntabwo kuzaba muri twari ukuri ngo ni kugera hanze guhinduka iki? Ikinyoma. Ibyo ntabwo bishoboka. Umucyo rero, uwo muntu umurikiwe n'umucyo yari umwijima, ariko ahindutse iki? Umucyo. Ahindutse umucyo. Ariko nyamara ntibiturutse muri we, biturutse mu mucyo, kuko ikimurikiwe n'umucyo nacyo ubwacyo gihindutse iki? Umucyo. Ntabwo ibintu bivunanye bene data, ntibivunanye. Ni ukuvuga ngo arabibwira, tukiri mu idini twajya duhangana n'ukuntu twashakisha ngo ibikorwa byiza n'imirimo myiza. Ntabwo umwana w'Imana ntibigoye ibikorwa byiza se ni ibyacu. Ikimurikiwe n'umucyo nacyo ubwacyo gihindutse iki? Umucyo. Umucyo ni nde? Ni Yesu. Yesu rero ni uza, uwo mucyo watumurikiye ni uzajya ugenda ugaragara n'ubundi ari umucyo. Ntabwo bizava muri wowe no kubishakira umwanya ngo ushaka ukuntu wakwibombarika, n'ukuntu wakwigorora, n'ukuntu wakwitugatuga. Oya, umucyo uzagaragara ari umucyo, kuko ukimurikiwe n'umucyo nacyo ukagihinduka iki? Urakoze. Kandi kutagira uwo mucyo uzaba umwijima. Mwiriwe neza. Basoje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu bakundwa. Njyewe nashakaga gusoma n'ubundi nkomereje aho bene data bavugaga, cyane cyane icyo Gustave avuze mu kanya, ikibanjije icyo yari avuze mu kanya, avuga uburyo ki Adamu yaremwe ashyizwe muri byose. Mbese yaremwe agenda ashyirwa mu by'Imana yamuteguriye kera, mu bintu Imana yamuteguriye kera. Ni ukuvuga ngo Adamu ntiyari afite urwitwazo ndetse no kwirata ikintu icyo ari cyo cyose. Kuvuga ngo iki ni icyanjye, iki nagikoze gutya, iki nagihinduye gutya, kiriya niko ntabwo cyasara kuriya none gisa gutya, ninjye wabikoze, nsigaye njya kubera nahinze hariya. Mbese ikintu cyose ngagira akantu kamwe avanamo iyo kaba kamwe cyangwa gato, cyangwa nahafumbiye, cyangwa ngo kiriya cyeze ko yanagifumbiye. Mbese akantu kamwe konyine yumva ko yavanamo kakagira ishusho yitirirwa, nta na kimwe cyari kimwe, ahubwo Adamu yashyizwe mu bintu. Icyo nicyo cyanditswe rero Pawulo usanga mu Efeso igice cya 2 ku murongo guhera ku murongo wa 8 kumanura kugeza ku murongo wa 10. Ukurema kwa mbere n'ukurema kwa kabiri hose nta n'umuntu n'umwe uhafite uruhare. Reka tuhasome Efeso 2 tuhera ku murongo wa 8. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo n'impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Yesu ashimwe cyane. Habaye isi y'umubiri ibamo n'uw'umubiri, kandi nabwo n'umubiri ntiyarawufite n'uwo nguwo w'umubiri ntiyarawufite. Mbese nta kantu yari afite ko kwirata n'ubwo yari isi y'umubiri. Ariko Yesu rero niwe watubereye isi nshya y'umwuka.
imana iremeramo urubyaro rushya rw'umwuka. Urwo rubyaro rwasanzemo byose, uko niryo remwa rya kabiri. Urubyaro rwasanzemo byose, ngo mwakijwe n'ubuntu, ngo kubwo kwizera, ngo bitavuye kuri mwe, ngo ahubwo ni impano y'Imana, ngo bitavuye no ku mirimo mwakoze, ngo kugira ngo hatagire uwirarira, nk'uko Adamu atigeze yirarira, ngo ahubwo ngo muri abo yaremye ibaremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, ngo kugira ngo tugire ute tuyigenderemo. Yesu Kristo niwe si nshya Imana yateguye kuva kera kose, kandi irimo byose. Ikintu cyose cyose kikubeshaho cyangwa kiguhesha ubugingo, gituma ubaho igihe cyose, ku buryo Imana izavangudurira n'umwana wanjye, cyose kiri muri uyu. Uko niwe butunzi bwacu, kandi aho ubutunzi bw'umuntu buri naho umutima we. Niba ubutunzi bwawe buri mu isi rero, umutima wawe nawe uri mu isi, uzitwa uw'isi nyine. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Icyo nashaka kuvuga rero, muri uyu Yesu harimo ibintu byose Imana yabuteguriyemo kuva kera. Mbese Yesu yahishuwe, imirimo y'Imana yateguriye muri Yesu yose ishyizweho akadomo. Vuga ngo Yesu ahishuwe aze mu isi. Ni ukuvuga ngo ni isi nshya yari iri mu yindi ishaje, ni isi nshya yari ije mu yindi ishaje. Vuga ngo yahishuwe rero imirimo y'Imana yateguye kuva kera kose ishyizweho akadomo, ishyizweho akadomo. Niyo mpamvu yavuze ati mwe data arakora kugeza ubu, kandi nanjye icyo yakoraga ni iki? Ni ibyo byose ibiri muri Kristo Yesu, ibyo Imana yaremeye muri Kristo byose ni byose yakoraga. Nyamara bamwe babyita ngo yararuhutse ku munsi wa karindwi, nyamara yarakoraga. Nyamara twasanze uburuhukiro ari Kristo Yesu, kuremwa gushya kuri muri Kristo Yesu, isi nshya ari Kristo Yesu, n'uburuhukiro bw'iteka ni Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo Adamu yabaye mu isi y'umubiri irimo byose bimubeshaho mu mubiri. Nta cyari kiri muri iriya Edeni cy'umwuka kirimo, byose byari umubiri, kuko ubikeneye nawe ari uw'umubiri. Murumva iki kintu? Byose byari umubiri, bishinzwe gutunga umubiri, kuko ubirimo nawe ari uw'umubiri. Bivuga ngo nibyo byari bishinzwe kumubeshaho, byari mu nshingano. Ni ukuvuga ngo Imana yamukora ibintu byose bigomba kumubeshaho. Uwaje hanyuma rero, Adamu wa nyuma ari we Yesu Kristo, yaje ari umwuka. Ibiri muri uwo rero nabyo ni umwuka, nuko n'abari muri uwo, abana b'uwo nguwo nabo ni umwuka. Ibiri muri Kristo Yesu rero nibyo biza noneho kugaburira uwo nguwo ubirimo, kandi ni umwuka ugaburira umwuka. Yesu ashimwe cyane. Aba ngaba rero nibo Yohana avuga aha ngaha, batigeze bakomoka, mbese nta gisekuruza bagira, ntibabyawe, nta gisekuruza ngo ni abakanaka, ngo ni abakana, oya, abo bahera ku musaraba. Ni irema rishya ritandukanye n'irema rya kera. Niyo mpamvu abo bantu nta gisekuruza bagira.
Yohana igice cya mbere turahera ku murongo wa 12. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Ntibavuye ku bushake bw'umubiri cyangwa amaraso cyangwa ubushake bw'umugore cyangwa umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Babyawe n'Imana ubwayo. Mvuga ngo ni abana b'Imana. Impamvu ari abana b'Imana ni ku murongo wa 12 ngo nuko bamwemeye, ngo abamwemeye bose kariwe bakizera izina rye, kari ryo ryahawe ab'isi bose kugira ngo bakirizwemo, ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Kuba abana b'Imana, kandi koko ni abana b'Imana. Yesu ashimwe cyane. Imana niyo iduha kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungura, ngo mukundane nk'uko Kristo yabakunze akabitangira kuba ituro, igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Ibyo byose nimo kuvuga ni iby'Imana yaremeye muri Kristo. Ibyo nimo kuvuga gucunguzwa, kwera, kwezwa, gukiranuka, ituro, igitambo, umubabwe uhumura neza, ubutunzi bwacu, urukundo rwacu, amahoro yacu, gukiranuka, ibintu byose, ibyo byose ni iby'Imana yaremeye muri Kristo Yesu. N'ubwenge buva ku Mana. Ubwo bwenge buva ku Mana nabwo bumenye Imana. Ubwo nibwo bumenye Imana, nibwo bwenge buva ku Mana. Nta bwenge bwa muntu buva bwamenye Imana. Niyo mpamvu ubona nyine bipfa. Umuntu yigira Imana kuko atazi Imana, kuko ayizi ntayazi, niyo mpamvu yumva ko yahigereranya nayo. Kandi na kera rega ntawayimenya, yabivuze ahangaha Yohana ku murongo wa 18. Bumva ukuntu Yohana yabivuze. Aravuze ngo igice cya mbere ku murongo wa 18, guherera kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Aho Yesu rero agashyiraho akadomo ko ntawabonye Imana nyine usibye we. Ngo nkora ibyo numvanye Data, nkora ibyo uwantumye ashaka. Umurimo w'Imana ni ukwizera uwo yatumye. Nkora ibyo nabonanye uwo nguwo. Ntawe uzajya kwa Data atari njye umujyanye. Ni njye rembo, ni njye kuri, ni njye bugingo, ni njye nzira, niwe byose. Ubonye abayabonye, uwo niwe. Efeso Pawulo avuze ngo twakijwe n'ubuntu, ngo niyo wuzuye ubuntu n'ukuri, ngo kandi ngo mwabyawe n'ukuri, ariryo jambo ry'Imana. Ukuri rero niko Yesu Kristo. Kandi iyo uvuze Yesu Kristo ni uvuze ukuri kw'Imana, uvuze ubwenge bw'Imana. Rero bakundwa, mu by'ukuri turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana bidashidikanywa. Icyo nituguma, nicyo kintu tugomba kwizera. Icyo Imana iduhamya nicyo tugomba kwizera. Icyo Imana iguhamya nicyo, uri umwana wayo, baho mu bwami bwayo, byose yabigushyiriyemo, nta na kimwe wazanyemo. Ubuzima bwawe bukesha uwakubyaye, nk'uko no mu mubiri nanjye ubuzima bwanjye, n'ubwo mu mubiri bihinduka, wenda umukuru ukajya kwihigira, ukajya gushaka rimwe n'ababyeyi bagapfa iki, ariko muri Kristo, mu Mana biratandukanye cyane. Ububasha bwanjye cyangwa imibereho yanjye, ubushobozi bwanjye bwose bushingiye ku isoko ariyo Yesu Kristo. Amazi meza nyine arangwa n'isoko. Utubona isoko aturukamo ko ari meza.
ari nziza. Rero bakundwa, Yesu Kristo niwe tangiriro ryacu ndetse akaba n'iherezo ryacu. Ukwizera niwe wagutangiye kandi nawe uzagusoza. Kubaho kwacu kuva tuvutse kugeza ibihe n'ibihe tuzabaho byose biri mu biganza bya Yesu. Biri mu biganza bya Yesu. Bakundwa rero, turi abatsinzi muri Kristo Yesu. Ariko kubera twatsindishijwe nawe, nta byiri rero tuba twirata, ndetse nta n'ibindi tuzavuga, ndetse tuzakomeza dukubire muri ubu ngubu kumumenya kurushaho. Ibyo bitanga amahoro kandi agwiye cyane. Ukamenya urukundo rutunganijwe rwose. Urwo ni rwo rumara ubwoba. Maze tukabaho nk'abana b'Imana. Muri ino si tukabaho kuko twahinduriwe kavukire. Ukavukire yacu ni mwijuru. Niyo mpamvu tutitwa abisi. Nuko nyine kavukire yacu niyo mwijuru. Abafite rero kavukire cyangwa kondo yabo ari mu isi n'abisi nyine. Ariko iwacu ni mwijuru. Baho kavukire yacu gakondo yacu ni mwijuru. Ahubwo icyo turi aha ngaha tumara ni ukugaragaza ubwenge bw'Imana bugaragariye mu itorero rya Kristo. Ubwenge bw'Imana, imbaraga z'Imana zihambaye n'agakiza k'ubuntu Imana yatangiye muri Kristo Yesu, kugira ngo imbabazi z'Imana izagirire abantu bose tuzimenyekanishe, tuzigaragaze, abantu bamenye ukuri babatuye, natwe dukomeze dukure muri urwo. Tugubwe neza rero bakundwa, kandi ubuntu n'amahoro bikomeze bigwira muri twebwe bitewe no kumenya uyu nguyu watubyaye bwa kabiri.